Boneza, umeze fresh? Ikaze muri versus. Waruri kumbwira ngo ufite ubwoba bw'iki? Ntabwo mfite. Kumvira igiye kugwa. Umeze fresh ariko? Fresh. Ubugeni wabusobanura gutse kuri wowe na kariyeri yawe? Sinzi ko hari n'umuntu wapfa kundusha ibintu byananze. Urumva nimba ngiye gukora album ifite poeme 28 kandi aba ari ndende nta poeme yanjye ijya munsi y'iminota 8. Nyinshi nabonye ari rimwe na rimwe hari igihe umuntu atekereza ko ibintu bishobora kumutunga ariko yareba uburyo bigenda akavuga ati ibingibi ntabwo byantunga. Uyu munsi wahamya ko ari byo bigutunze aribwo buzima bwawe uvuga ati ni hano nta handi nashakira. Ariko ko ngiye kubanza nsohora ntuza amaudio gusa. Amaudio n'amantuza. Ubwo hataburamo nyine ibihe mbogamizi ntekereza ukavuga uti ushobora kuba gahunda yarahindutse ariko nibyo urugendo rwawe warutangiye ryari watangiye hehe? Narutangiye 2016 noneho ntangiriye ku Gisozi bisanzwe mu rugo ariko icyo gihe nari mbitangiye nk'akazi ariko uhereye wenda za primary kuza narashanyaga mu ishuri ari byo nkora gusa so nari n'umuswa mu ishuri kubera ko nta utigaga ntago nigaga. So inama nziza cyane ndangije ndatangira nyine nkora gutyo 2016 nibwo nagerageje kujya nkora amatabure y'amarangi nyuma tangira gukunda nyine ubuzima burafata. Watangiriye ku marangi? Yari amarangi ameze gute mu buhe bwoko? Natangiriye ku marangi y'amavuta bisanzwe aya ngaya nk'ayo banasiga ku byuma abari nyine ari affordable. Ntangira gukora rimwe na rimwe ku bumenyi bukeya nkanakora nkavanga irangi ry'amazi n'iry'amavuta bigapfa, you know, it was crazy. Uyu munsi ibyo ukora ntekereza ko atari ya marangi nanone ugikoresha cyangwa hari ayandi marangi uyu munsi noneho kinyamwuga abantu wenda bakora ubugeni cyangwa bakoresha mu gushushanya bakora amataburo yabo bakoresha ayo marangi yo wayagezeho gute? Uko iminsi yagiye ishira nk'uko umwana akura ubuzima burahinduka. Tangiye kugenda nyine uko imishanyirizo ikura noneho nkagenda mbona nturaka dutandukanye ariko urwego rugenda ruzamuka ngeraho rero nanjye ntangira gukoresha amarangi nk'ay'abandi bakoresha yaba se natangiye kuri silk icyo gihe zikiva za Uganda zikimeze neza aho imipaka haziyemo utubazo ntangira noneho gukoresha ama acrylic peacock nk'ay'abandi bakoresha muri rusange. Twavuga ko izi taburo wenda wanzaniye uyu munsi wenda baraza no kuzibona zose hari na project uri buze kugarukaho yawe. Twavuga ko wabyize, twavuga ko hari amasomo yabyo ufite mu kubikora uyu munsi mu gushushanya kwawe. Nk'uko nakubwiye urumva natangiye ari impano mbyihingamo rimwe na rimwe yo utageze ku ntebe y'ukwigisha cyangwa se tubyite ishuri uvangavanga ibintu ugasanga ntabwo uri gukora ibintu koko kuri standard y'abantu bakuruta. Rero nyuma nakoze bisanzwe gusa nza gukenera ko nagira umwarimu akampugura noneho nkakora ibintu koko nk'iby'abantu bikenewe ku murimo na ku isoko ry'umurimo. Rero ni muri urwo rwego nagannye ishuri ndiga short courses noneho zongera kumenya inari nsanganywe ndabikora navuga ngo narabyize kwangu. Urakoze cyane. Yuhi Musinga kubera icyo yatekereje kumukora kuriya cyangwa imaje zirimo wazisobanura gute kuriya nayibonye hariya inyuma yawe yo. Mu kuri njye nkunda gukora ku bantu bafite ibigwi abanyacyubahiro abantu b'abagabo b'indashyikirwa cyangwa se ababyeyi mu dukuba baba yari abamama abadamu b'indashyikirwa. Noneho natekereje kuri uyu mwami nyuma yo kumva story ko navuga ngo yanze ubucakara ariko mu buryo navuga ngo bw'ubwenge bitewe n'imbaraga igihugu cyari gifite icyo gihe noneho bigezaho kubatizwa yanga kuva ku mahame ye kandi koko niyo mahame aranga abanyarwanda nyine. So abwirwa ko ahawe amasaha 24 yo kuva mu gihugu cyiwe nk'umwami rero aranabyemera avuga uti sawa ntacyo nzagenda
So icyo cyemezo rero kureba ubwo butwari nibwo natekereje kumukora. Noneho ntabwo ifoto yimenyerewe ari kuri imeze. Nk'ubusanzwe n'ubundi nkora amafoto nkayahindura bitewe na message nshaka gushyira muri kaguma ari ifoto y'umuntu. Murabona ko hari imiho mu ishyamba. Ubwo yaramaze guteshwa igihugu cye niko navuga yarahunze agera niba mbyibuka nibushi simbizi noneho abanyamurenge n'abandi bantu baramuza baramutura nk'umwami baramuzanira inka arongera atura nk'umwami so nibwo rero abanyaburayi nyina abazungu nibo nibwo bahageze noneho ba okay ntabwo yabashije gukomeza ko aratanga rero urumva ira shyamba nashyizemo ni nko kugaragaza ko it's like bamusanze naho yaragiye aho ngakurikira baramukurikiye kwa rero muri urwo rwego nakoze iriya foto irimo nyine agace gato ku mateka ye ikindi bikabifotoye nyine nk'urwibutso Aide. gato ya uyu nguyu no umwami Sultan. Sultan. Selase ari hano eh. Ya Selase ari mawe. Sultan. Nawe nagerageje ni igihugu abantu benshi badakunze wenda kumenya cya Brun no ubwami nagerageje kugenzura ndeba wenda imibereho imiyoborere yiwe numva nshatse kumukoraho. Nta byinshi cyane muzi yo byimbitse ariko nawe numwe mu bayobozi beza isifite n'igihugu cye muri rusange n'umurwo rwego namukozeho yes inyuma yanjye hari Ayreserasi yes yeah okay uyu we Serasi n'indi nkuru uyu mwami we n'indi nkuru n'umuntu w'umugabo cyane Afrika yagize umateka na n'ubu tukigenderaho by'imyihariko igihugu cye nka Ethiopia ariko ari mu bagabo bagaragaje ko Afrika ifite imbaraga no mu bihe yari isumbirijwe niko babyita n'ibitero biturutse mu yindi migabane ariko yihagazeho abasha kuhangana n'umwanzi koko kandi birakunda n'impinduka rero nyinshi yagiye azana ku mugabane nk'abanyafurika nifuje ko namukoraho mu kubika ibigwi byiwe ikindi kuri iriya foto ni foto ku buryo ugiye kwishaka ntiwayibona nagerageje kujya muri biografia ndeba ibigwi bye imidari afite ndeba mbese nagiye mpuza amafoto ku buryo hari harimo amafoto nk'atanu ya harimo amafoto atanu yiwe yabashije kuvamo imwe so n'umwihariko rero wakoze ku foto yawe cyangwa ku gishushanyo cyawe yes. Wenda tugendeye hano kuri stage y'aya mafoto wampaye wasobanura ko wavuze iki kuri kuri kariyeri yawe cyangwa se wenda mu buryo wayakoze washaka gutanga iyihe message watanga gutanga ubuhe butumwa nashaka gutanga ubutumwa ko nk'ikiremwa muntu burya hari okay habaho ibihe bitandukanye mu mibereho ya muntu ariko hakaba okay hari abo bigora bakagira imyitwarire runaka ariko hakaba n'abandi bitwara mu bundi buryo nk'abantu so ngere gukora aya mafoto nuko narebye ese mpamvu abami batatu yaba Selassie King Sultani na n'umwami wacu icyubahiro Musinga nabikoze nk'urugero urugero garagaza ko hari abantu kwa hari abantu ba bagaragaje itandukaniro na nubakira igaragaza kuko Sultan yarashyari ku ntebe y'ubuyobozi rero ndibaza ko ni muri urwo rwego nashatse kubikoramo ikindi ku rundi ruhande ni ugukuza experience yanjye mu mikorere gushushanya urabona amafoto agiye arimo akazi kenshi cyane So mvuye hano dushobora kujya kuri iriya stage reka tuherekeze hano urangiye usobanure project iyi project ni project uri buze gusobanura gute ni project ivuze iki muri kariyeri yawe ni project ivuze iki ku bugeni ndetse wenda no ku rugendo rwawe kugeza kuri uyu munsi yewe gode yeah thanks okay yereka ngume hano right yeah nahera hano nushaka kuhere hano tu ushaka guhagarara hano wenda ukazi twereka zose yeah okay nkuko ubibona n'amafoto agaragaza ingabo ntabwo ari ingabo z'igihugu kindi runaka ni ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ariko mu kwibanda cyane ku mateka yo kubohora urugamba
eko mateka y'urugamba rwo kubohora igihugu mu bihe bitoroshye igihugu cyanyuzemo. Natekereje iyi proje nk'umugambi wanjye mfite namwe ntekerezaho nyuma yuko nkuriye mu gihugu numva ko harimo amateka atandukanye, habayeho ubutwari bw'abantu, habayeho kwitanga, benshi bahasiga ubuzima, abandi bahakura ibikomere by'iteka, ndetse abandi na n'ubu ngubu nyine baracyafite ibyo bisigisigi. Rero natekereje ku kintu cyatuma ubuzima bwabo bukomeza kubiko kambyite ngo okay, amateka yabo n'ibihe byabaranze bikabikwa mu isura y'ubugeni. Natangiranye n'amafoto aya nk'uko bibona ni His Excellency mukuru wacu w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame, aha yari ari kumwe n'ingabo. Ni foto ijya kubimenyerewe ariko yahinduyemo utuntu dukeya kugira ngo ubugeni bwanjye ubashe kugira isura ihamye. N'umuyobozi ya ni byinshi yakoreye igihugu, ni byinshi agikorera igihugu n'uyu munsi. Rero kuri iyi proje numvise ko yaza nko gutangira urugendo, nko kwifotoza ireba koko bari mu rugendo baza. Ubwo sinabashije kuzana n'izindi nyinshi mfite, ariko nibura triste ni mu rwego kugira ngo ngaragaze amateka ya FPL kandi tuyabike koko, kuko dukurikije ibigwi bafite n'ibigwi igihugu gifite muri rusange, mukuri n'ibigwi bihambaye cyane ku buryo kibikwiye kubikwa mu ngeri zose, yaba banditsi, abaririmbyi no mu buryo bw'ubugeni n'izindi gahunda zose. Ya ni mu rwego rero nakoze kuri iyi proje. Nk'uko ubibona nyine iyi foto ni ya afande Chris Bunyenyezi, nayitekerejeho nyuma yuko nagiye kuri media nshaka ifoto yiwe, mbona ndayibura pe, mbona ifoto imwe gusa ariko nayo irimo flu, ndiyeranja kugeza nyine nkuyemo iyi foto mu rwego kugira ngo ibashe kuba yabikwa n'amateka ye na story ye igumeho. Indi turiho tureba hano ni ya afande Msemakweli Jacques, komeza ruhukire mahoro. Nayikoze ngira ngo nzayimuhe nk'impano, ariko haciyeho iminsi mikeya mbere yo kuyimuhereza nyine bw'inkuru yakababara yatugezeho sinabasha kuyimuhereza. Mboneraho no kuba habaye hari uwo muryango we waba ankurikiye anyumva yaza nkora contact none nkabasha kuyitunganya n'ibindi bisigaye nkayimushyikiriza. So wayikoze ushaka wenda kuyimuha ariko nyuma yawe yaje kwitaba Imana, so yes. Ntawo mu muryango we wabashije guhura nawe cyangwa kugerageza guhura nawe kugira ngo uyimuhe? Ya ntawe nabashije guhura nawe ndibaza ya nuko byagenze kwa bizakunda. Imana ibyumve kabisa. Okay. Ntekereza ko umuntu azibonye ni project ifite ikivuze ku gihugu cyacu cyangwa se no ku ngabo z'igihugu cyacu. Ako gaciro ni agaciro wowe utekereza gute cyangwa se uyu munsi ibyo tubona, ibyo iki gihugu turi kubona uyu munsi, aya mahoro dufite, bishatse kuvuga iki tubishyize mu bugeni cyangwa se tubishyize no muri art yacu y'abanyarwanda muri rusange? Nukuri abanyarwanda duhawe umugisha kuba dufite abantu nita intwari, kuko nabwo benshi bakiri ariko burya intwari igenwa n'uko umuntu yiyumva. So kuri njye ni intwari, rero dukurikije ko igihugu cyacu cyavuye aho kigeze n'ubwitange butoroshye pe, butoroshye butagirwa na benshi. Rero ibyo tugeraho uyu munsi n'ibyo tuzageraho n'ukuri n'ubwitange bw'aba bantu nka FPL, ingabo za RPF Inkotanyi muri rusange, n'abandi bose bashyigikira umuhati wabo n'umurava n'ishyaka n'intumbero bafite ku gihugu cyacu nk'u Rwanda. Nicyo rero mbitekerezaho pe, niyo mpamvu mbishyira no mu bugeni kuko nicyo njye nshoboye, n'umuhanzi yaririmba n'undi agakora ibindi, ariko njye nk'umunyabugeni mva ko ari wo musanzu wanjye, mva ko nakomeza gukora kuzageza n'ibindi byose bigiye hanze bikabikwa. Okay,